uyu Ahabu noneho ono Akabu amaze kwita Elia Buyamara kuchuma Elia umunda tabangura Israeli waliwe uvurunga Israeli ya tabangura Israeli umbicho Ahabu yihutiye gukora urira Akabu cyaya yangu irokora era niro ngisome ngisome kumwaniro bantu b'Imana ngisome ngisome kiranditse ngo kigamye nti Akabu ninyore pa que se parla parole de l'Eternel que le siere deveni come delere ni nabami nabahanuzi jana na mirungi tatu na karibu aseka waka naba nabi atanu chikumi atanu satu mumu sangu Ahabu na uge ya razi yuko Akabu kenyini ya rama nyiti ijambo jimana chikambo jamu kama aligyo jatu njiji ugu chila ngumuringa nga chechare tenensi okukawa kukawa kukawa chumi ya matege kwa yuji uroku wa wano na mila grabi ya mkama ijambo likomeye wanse chikambo jamu ese panda ilisherche alanse emblame o profete ngo uyu nuko yarabizi ngo yihutiye guha Eliya umugayo cyangwa yarabimanyi yayangwira kwa Eliya umugayo oba kumuteka mu kunenyezebwa Ahabu ngo ha Eliya iki akamwanga Eliya umugayo ubwo ngo aramuciye toronda muwamwanda umugayo kandi amuciye maze kumwita ngo ni uvurunga Israeli nyuma yuko babaye intandaro y'ubuhakanyi oruvanyuma rwo kuba ngo bafuse na muranda w'ubuzima buri mu kanisa bavuze ngo twikuremo imirongo twatangiranye babaye intandaro yo kuvurunga umukumbi bafuse na murano wo gusumbuwe kanisa ngo babyivaneho okubyegya ko ngo bariya ngo nibo babizanye ngo nabarakare bari be babirese barakare byabateye no guhimba imvugo yabarete no kugunje njoga cya kabiri ngo baduhaye iki cyo kubira ngo twado mugayo reka tubabwire ngo uyu munsi biraje habona tubagame no rwa rero tugenda biyubura byo nabikeneye baraba baje gukora inama baje ne bakora miti ayitwa kukibuye we bayita kukibuye muri 2013 ngo 2013 bagambiriye kuza ni ibintu by'inzaduka mu bugorozi nabagara kureta ibintu ebipya mu bugorozi dore gitabo banditse dore ngiki gitabo kibandika kikino kiranditse ngo kiwandi kidwa ko inama yo gutunganya umurimo wibwiriza butumwa meeting yo kusuo yo kurungamya muri umukuri rengiri yabere kukibuye yabagikorera kukibuye ngo ni inama yakozwe yo gutunganya iki meeting yakorewe yo kurongosa umurimo reka mbabwire ngo mbagamendi iyo baje kuba yobya beba bagendo babuza barababwira ngo mbagamandi ico gitabo ngo cyanditswe na byiringiro ndabeje cyawandika babiringiro none hano handitse ngo ni inama bano bagamendi meeting none abantu bazi kumva abantu amenye kurira inama ibagirimo umuntu umwe meeting yarama umuntu umwe inama ibagigizwa n'umuntu umwe meeting yakorewe umuntu umwe ica kabiri icyo kubi iyo bari kubabwira ngo bahaye byiringiro izina w'umugayo bagandi baba byiringiro izina w'umugayo barababwiraga ngo numwizera bahaye iki bagandi mukiriza ko ba umugayo byiringiro izina wa ngo numwizera byiringiro izina wa mukiriza abandi banditse mu iki gitabo abara abandi kito mu kitabo ari abandi mu bandi bandi mu bandi n'abanzungu n'abanzungu n'abandi n'abandi barabani n'abarabani abo ni intumwa abo batume none ndabaza abanyayuganda ndabaza abanyayuganda ari intumwa ari umwizera ushiraho gahunda y'umurimo ninde umukiriza no mutume anateka ndekateka yo murimo babikoza ari intumwa babikora nga batume none bari kubisunikira kumwizera atabisinyira umukiriza nabwo batwemerere nabatukirize tumenye ko ari intumwa fake tugana ati mubaka fake babaka fake kiriza kandi gitabo kiranditse ngo ate gitabo kiga Imana yashize itorero abamerike tunateka mu kanisa kisoka ki abatume muri kino gitabo rero mu gitabo kino bagiye bavuga amashusho y'ibihugu bitandukanye bayogera ku kunseze njawuru reka ngere kuri kino gihugu cha Uganda ntuka ku Uganda ari cyo gihugu turimo naye sije turimo umbu ko bakigezeho ke urira we bagiyogera ko maze barakinenga ne bagiswaza yo ishusho y'igihugu cha Uganda kifana cyanse ya Uganda inararibonye nkeya okumanya kutono ngo muri Uganda nta nararibonye ugenze ute bategera mpamvu ibyo mukora byose babatekerera ngenzo ngo rage ibyo mukora byo nta babarunganya ngo kudasoma ibyanditswe byera ngo basome byawandikirwa ngo bo muri Uganda ndi basoma ibyanditswe bigenze mu Uganda ndi basoma byawandikirwa ngo baratubwira niba basoma ibyo bacunye bagana tukamba mu Uganda basoma ibyo bavuze Uganda barayanda
bagaje muanzi ugana ni batishwaza zidafite ubushobozi zitumwayo cyaba bakabatumwa yabate na ubushobozi zinumwa zose zatumwe ugana na ubushobozi zigenzu ntabwo ugana inumwa zabatumweho nta bushobozi zifite banayo